wibwira ko upfuye se n'izi mbwa zawe zahita zipfa umaze iminsi nta biryo ufite genda gake ndimbate genda gake ikintu ntashobora kubura yewe mu buzima bwanjye ndamutse nkibuzana napfa ikintu bita ibiryo n'ikintu bita amagambo agomba kutwifotorezaho kuko turiho iyo tutahaba ntibategura ibyo bintu kuko ntawo bamenyekana nyine twibwe rero tugomba gukoreshwa kuko twabayeho kugira ngo tube ibikoresho byabamo kugira ngo babeho kuko natwe tuba dufite aho twinjirije uri kuri urwo rwego ndayumva si 500 uvuze ku isaha reka nkwereke nta nubwo nzaguha 500 nzaguha 500 oya nta kibazo 500 ngiye rwose wowe harije warayifashe nta gikombe cya 25 oya ntabwo bagenzi banjye baragifashe givongo kiko gifite ngo irimbi rya online umuntu wagapfira hano Nyarugenge urwumva cyangwa agapfira hehe noneho ngo ukagereza amadolari ngangahe wamara kuyacyoherereza ngo kikamuhamba online wowe ugakomeza kugumana umurambo mu nzu ibihe byiza kuri wowe wako subscribe rega Suku Media TV ndetse na Ndimba TV umeze ute awaba uherereye hose si ubwa mbere wenda kuba ndi kumwe n'umugabo bita Ndimba aka mwenye tumburake kukurusha sasha iyi niyo ndamukanyo yacu baramwita Ndimba ati mwenye tumburake Ndimba komera cyane ko tumaze iminsi ko tutabonana abantu kubera umaze iminsi nta biryo ufite genda gake ikintu ntashobora kubura yewe mu buzima bwanjye ndamutse nkibuzana napfa ikintu bita ibiryo n'ikintu bita amagambo amagambo ariko araza gushira ivuga amagambo yanyu yashize ivuga umbaze nkubwire icyo bita amagambo gushira ivuga kuri yewe ntago byakunda kuko mfite uburyo bwinshi nahita nkoramo ibintu ariko umuburo twarawumvise umuburo twarawumvise tukimara kumva umuburo turimo tugenda duhindura content wabonye content zige nikorera wari wumva nongera guhaguruka nkavuga ngo umuntu na bya bitutsi byawe byo ku ibitutsi byo kandi nkubwiza ukuri Ndimba ati ku muntu wese wangura u Rwanda sinteze kuzabihagarika kandi yagira imbere y'Imana wangura u Rwanda we nibyo nkubwire wangura u Rwanda we tuzafata ese ubundi imbere yo hari umuntu uzinatutse mbo hagiye tukana ngo abantu barabigushinja nge numva nyine mbwira mbere yo hari umuntu uzinatutse umuntu waba waratutse watutse umugore w'igicumba haryo bahehe muri ariko nawe ni ikigarasha duheze cya kigore cyitse nuzi kiki cyangwa bere vigitware oya hari kine ye icyo kirahari ari n'ikindi n'ikindi kiba mu watu gakira wana babarase akikobwa kiba mu oya cyakobwa mari rose kimwe ki nyine ni kugubwira nk'uwabyuka mu gitondo gatuka cyabingabire vigitware wababara oya nta cyambabaza ni cyamukanye cyangwa cyamukanye wabyuka mu gitondo akacanda kaza ko cyamuka uko mu mwete eh ni byo ko cyarwa rupadere rwa marineta cyana imana cyana imana rege ko cyerekene kujya mu ijambo ry'Imana cyerekene cyatoreho ngo ni igisaserdoti cyerekene ako ni murewe ngo bashaka gutegeka urwanda umuntu yananiwe no byo akuye mu musarana n'inyamo niko wewe baguhaye abakristu batarenze 200 ngo bayobore birakunaniye aka bantu ninjije uzi ko cyane aho imana kigeze kubyuka mu gitondo kiravuga ngo kiri gutanga ngo pasiporo za online ukagihorereza amadolari 60 kigahita kikukubita iki ngo ikintu cya pdf cyagerageza yihinduramo amazina kudakenda kikoherereza ngo ujya kuprintinga yarabikoze yabikoreraga biri abari iyo ari n'iki niye cyongeye kubyuka mu gitondo gishaka kwiba abantu givuga ngo kiko gifite ngo irimbi rya online umuntu wagapfira hano Nyarugenge urwumva cyangwa agapfira hehe noneho ngo ukagereza amadolari ngangahe wamara kuyacyoherereza ngo kikamuhamba online wowe ugakomeza kugumana
umurambo munzo nibiceri byibwe aya abizi abari hiryonye mubeshwa byinshi koko nibyo nyine ho umurambuka kunukira wa mwambyo online ndimba ro no ni ushaka kugiyobora to naka ushaka kugutwere nyine ndimba ikintu kimwe nshaka kukwibariza ejo bundi mwagiye mu gutangwa kwa award wowe harije warayifashe na igikombe cya 25 oya ntabwo bagenzi banje baragifashe ariko bampaye itike ikwinjira byarangaye oya bampaye itike intahana nigeje ariko bampaye itike ni nabo ba mbere ariko reka nkubwire ibi birarutana izindi award nagiye njyamo warirwariza kugataha wenda namaguru kandi ikicyari hagaze nkangahe oya ntago ndi buyavuke ariko nararayitahanya none ndimba kaza nkwereke kino kintu kandi umbabara ukoresha ubwenge sibyo award ubundi yo zitegurwa sibyo bashyiraho ngo gahunda yo gutora bakavuga na MTN bagashyiraho iyo system yo kugira ngo batore no gutora bikaza kuba ari nk'amafaranga n'urugero sibyo bakaza kuza kuvugisha andi makampani ko makomeye cyane kuza kwamamaza hariya umunsi bari muri hariya izi kampani ubwo se uragira ngo nzamamaze zari zihari urakoze cyane noneho bakavugisha amakampani agasupportinga kuko aho bari bwamamaze kuko ndimbati papa sava nsabi runaka bari buze kuba bahari siko bimeze kandi bari bahari urakoze cyane noneho ibaze gufata abo bantu ukagenda ukajya gusaba inkunga uvuga ko abo bantu bose bazaba bahari muri iyo sare ushaka kwamamarizamo kampani wenda reka tuve nka skoro kuri ubundi byanze bikunze ntago bashobora kuduhereza ikiraka skoro reka tuve kuvuga gutyo sibyo nka skoro ukajya kuyibwira ati bantu imbati bazaba bahari n'abakozi n'abandi bari bahari nyine byo nkubwira utabavuga ngenda gake no kuvuga ngo barakwambuye oya yagenda gake wari ya yurya buze oya yagenda gake ngenda gake byo nkubwira oya yo cha ukuntu wahinda guza ukuntu uzukuntu ubwo duheruka wavuze ngo mvugire ibi ngo mbabarire umvugire nawe uganuye mukire abahese abugana uyu mukire oya muri no mizi zigiye mfite umukire bita PCK PCK promoter wa mbere ku isi kubera ko agiye kujyana kidumuze muri Canada niyo rwumva ndimba noneho ariko umva mubwire akanda akanyenyeri oya humura na mwenyine oya ndamugura PCK buretse gato ni nabwo ni buretse gato PCK umugabo bita ndimbati uramuzi n'icyabamare ntago yabaho atakunze umukandira kanyenyeri igihe buri munsi ni ibintu mvuze ntago nsabye ndabivuze buri umwe aragakira kandi nikageraho yahumura ndabivuga ni ibintu byoroshye ndabivuga ibyo kandi ari ibintu byoroshye urukumva ndimba noneho iyo ugiye kubwira nka za skoro gutyo bahita babyumva vuba ati ndimbati arabahari papa sava nsabi rugero kiremani urukumva Nathan TV show ngiraza kubihari yego bakavuga ati nta kibazo noneho ukajya kubona ukabona bagukubisa iki inkunga wenda skori kubisa 20 abandi bakubisa ngahe abandi bakubisa ngahe wenda tugiye tuvuge ngo ubonye miliyoni 100 muri show wari urimo urategura yego ugahita wikoza amagaze sori show sport cyo bacuruza ibikombe cyane ukavuga ati ngiye mugere mu printingira utuntu tudukombe tutarengeje 2018 cyangwa 12 ndimbati nkamuzana kuri stage nkamubwira nti ndimbati rwose ni wowe mu acteur mwiza ufata igikombe ndimbati agahita agenda akicara mu bantu kandi yaje ateze yanyweye esanse ya 40 urikumva uko umunsi wose ni Kigali tubara 40 ku munsi burya warengeje 40 wavuye mu ntara wazengurutse noneho ndimbati yaje kuri esanse ya 40 ndimbati ahantu atuye abashaka kuba yarya umwembe nimugoroba akadeseri cyangwa se agasalade kandi nanone ndimbati ukuntu umuzi ntagakinywa inzoga ariko anywa amazi sibyo anywa amazi araza gukenera kunywa ayo mazi nk'umuntu wagiye muri awadi n'ibi byose noneho umaze kumuheza awadi uranambwira ati ntutaha ugahita utaha ibyo bintu wakoze si ubujura noneho hari n'ubusanga moto ari buyishyura ageze mu rugo kandi bikaba byarangiye bitinze arasanga abana sinzira bari kumwishyura ntuyikubite bahita dukubita koperative oya nabanyikubite ngaho ni mugende mugende ngaho mugende genda
Isa nkugenda. Aya nayo na matungo. Yaba yaje kumva ngo bari ma medita nayo. Oya bukunda abantu kabagumba nyine gatashaka kuvira handu rw'abantu. Eh uyo shaka kubita inkonje byate birangira cooperative ya Dan. Oya nako kubita inkonje. Si kiremwa zuko si ni kiremwa. Weze ngo kibana n'abantu. Weze ajya ho nurwango. Buriya kandi buriya ngo abantu baranavuga ngo inshuti nziza buriya ngo nimbwa ngo zibamo. Eh. Eh buriya imbwa nago yakugambane. Uri shebuje. Uzarebe nk'izi imbwa zawe. Iyo uje ubona bisobwishimye ntizishima kandi zizi kuri shebuje kandi hano aba bantu benshi eh buriya rero nago yakugambanira ntiyako eba yego ndimba none se ibyo bwibyo nago yemera ko ari ubujura se bo ntabwo ngiye ntago mbyita ubujura kuko abantu baba bafite na nkunda kubwira abantu ko uruganda rwacu n'uyu mutwe abantu bice bagatekereza bakaduhuza tukemera yego bakaduhamagara tukemera bagafata igihema kingana kuriya bagafata cyangwa igisare bakadufata muri za Rwanda muva wade bakadutembera na bakatuzengurutse igihugu twemeye baba bakoresheje uruganda rwabo baba bakoze wende icyo umuntu yavuga ni imitegurire yabyo n'uburyo wenda ari kuremera ko bibira muri presence yanyu kuba wenda babwira score ati abantu abanaba babastari turaba tubafite asureka nkubwiza bifotoreze kuri banderole yanyu reka nkubwiza ukuri bagomba kutwifotoreza kuko turiho iyo tutahaba ntibabitegura ibyo bintu kuko nawo bamenyekana nyine twibwe rero tugomba gukoreshwa kuko twabayo kugira ngo tubibikoreshe byabanga kugira ngo babe kuko natwe tuba dufite aho twinjirije ahubwo barabimenya bakabizirikana barabizirikana ese muhamuzi ko tubibona ariko kubera ko turiho tugomba kuba duhari kugira ngo tutunge bamwe ninde muntu waba yarahawe igikombe ukaba uwo waragishidikanyeho ntawe uwagihawe ari we wese afite n'uwuhe muntu se waba warahawe igikombe ukaba biragutunguye bo urabona reka nkubwire ndimba nakubaza ku muntu hari ndimba hari abana nakubaza ku muntu nakubaza ku muntu nago nyine busobanuro nta muntu wahawe igikombe atagikwiriye oya navuze ukabona biragutunguye uwahawe igikombe umuntu hari umuntu watunguranye hari umuntu watunguranye ariko ibisobanuro baje kubitanga yego umuntu watunguranye ni umuntu witwa bamenye bamenye yahawe igikombe bivuze ngo niwe muntu wahawe igikombe igikombe yahawe ukabona bishishinganyaga igikombe yahawe igikombe yahawe berekanye abantu bari nomine kurekala babwira abantu batire muri bariya abantu nibo bantu bagiye gutoranywa mu muntu ugiye gutwara iki gikombe ninde bagiye guhamagara bahamagara bamenya atigeza nyura kureka atigeza nyura urumva hari ari mu barira bande abari bahari barabazi bivuze ngo ni naho nyine wajijinganye ariko niho hantu wajijinganye buri wese yarajijinganye oya birumvikana buri wese yarajijinganye birumvikana ariko mu kujijinganya baje gutanga ibisobanuro bya bisobanuro bitajya bibura mu bantu baravuze bati hari abantu batanze amafoto batinze noneho ntiyajya muri machine icyo nacyo kiba imbaraga intege nke bivuze ngo ntabwo byari byenorganize ntabwo byari organize ni gute ushobora kuvuga ngo abari nomine mukaberekana imbere y'imbaga yabaje aho ngaho kubareba aba bantu niba tugiye gutoranyamo bantu urumva buri wese ajya mu mutwe agatangira kuba ni kanaka ni kanaka ni kanaka ni kanaka wajya guhamagara ugahamagara umuntu utigeze ugaragara ko ari nomine wumvise bikobaje akibara gutwara igikombe bamenya ntabwo byambabaje ntabwo byambabaje kuko ku bwanjye kereka wenda iyo bagiha undi undi wenda uwo bari kugiha nkabona ntikimukwiriye ubu mba mbivuze ukundi mba mbivuze ukundi ariko nawe kuba yaragifashe ahubwo nibaza impamvu nibaza nuko kuki batamukize ku rutonde rw'abari nomine kureka nicyo gusa ariko ubundi niyajyaho n'ubundi yari kukijyana yego ndimbati ibura rya rugaba muri papa sava urabona nta kintu ryahinduyeho nta na gito kubera ko abantu benshi basigaye bavuga ati
Filipo Pasava dusigaye tubizinyire ko ari inama bagiye kugenda bateranye hariya baze bavuga ubusa nkuko n'umuntu wakwitereka kuri kabyindi bigeta biranye nama nama muhoramo ntaziri content mufite mukora ibyo bavuga ibyo ari byo byose nuko hari Papa Sava kandi wakanze yo nama wayirebye hari uwayirebye yaragira icyavanamo hari n'uwayirebye azana amagambo nyine nkayo ngahitangiye kuzana ariko Papa Savira hari kandi yewe namaze kuva ku cyungo gihari harimo cyose icyo cyo cyuko rugaba da hari umwe mu bantu bari basanzwe bayandika nta muntu uri kamara wibwira ko upfese n'izimbwa zawe zahita zipfa sagumaho kandi zakomeza zikaba ibyo bintu mamuzana nibi uratekereza ko umuntu bidarugaba naramukabonye iki kiganiro akabona ukuntu wavuze ko atari kamara muri Papa Sava biraza kumunezeza nibi bishaka bimubabaza ntabwo yagiye atorotse ntabwo yagiye hari icyaha yakoze gusa yagiye asize icyuho urumva yagiye ku muzini nshinga no hanyuma icyuho rero rugaba ataraza muri Papa Sava yari iriho sibyo yego nundi wari we wese nanjye ubwanjye nanjye ubwanjye mvuyemo Papa Sava yakomeza umuntu wenyine wavuga ngo Papa Sava irahagaze ni Papa Sava Garasiani nyirahe gusa yagiye urumva nyire n'urugero ngo yaba yagiye nkaze ashobora kuvuga ati ngiye mu bindi ashobora kuvuga ati ngiye mu bindi sibyo ariko undi muntu wari we wese yabuvuga yabutavuga nta cyabuza Papa Sava kubaho igihe cyose abantu bakiriho hano ku isi Papa Sava nayivamo akajya mu nda kakina erega nawe wakina buso muri Papa Sava ntabwo wabona mu mpemba iki kintu ndakikubwira ndimba ni izina ry'Imana nyine kugira ngo umuntu ankinishe muri filime udafite inote ya 500 mu isaha 500 ntabwo ngo naringize ngo ni n'amafaranga ariko y'amadolari se oya amafaranga ibihumbi 500 ibihumbi 500 utabifite mu isaha ahubwo uraciriritse oya sinza yo muhemba no yemera uraciriritse uraciriritse ibyawe cece kuraciriritse nakumvishe ahubwo ndaje ahubwo nkuyoboke nanye ndagukinisha muyanye ndimo negura ahubwo inote ya 500 kandi ku mugani hari ukuntu nari ndimo ngenda ngutinya oya inote ya 500 naho uri kuri urwo rwego inote ya 500 umva si 500 uvuze ku isaha reka nkwereke nta nubwo nzaguha 500 nzaguha 500 oya nta kibazo 500 ngiye rwose nge nzaguha 600 kandi ngiye kugukoresha abantu babibone oya nta kibazo ndimba reka dukomeze sibyo mushuti wawe bita Pastor Claude numwe mu bantu bashyizwe mu mwandiko na wahabwa warning kwera inkuru mbarabitsi asanzwe akora ndetse ibiganiro asanzwe akora kujyanye nano ko ku mupastor kazi bita Mutesi no kuvuga ngo Pastor Claude aragenda akaza gahabika Mutesi Mutesi nawe akaza gasubiza bagora mu matiku bacyocyorana bacyocyorana kuri wowe ukimara kubyumva kandi uri umwe mu bantu basanzwe bakorana nawe ibiganiro wabyakiriye ute oya so kubyakira uko nabyakiye ni nkuko nundi wese yabyakira ntabwo ari wahawe warning gusa warusanzwe ubona ariko warusanzwe ubona ko arengera erega byari bikabije yego ndi kuba kuri Pastor Claude Pastor Claude yari akwiriye warning yego nibyo kandi ndahamya ntashidikanya ko yarumvishe ni umuntu mukuru ni umugabo two kumutindaho rero kuko atari we ngira ngo mperutse gukorana ikiganiro mu gihe gishize na kamarade kamarade arivugira ati nahawe warning ndetse ngera nubwo mvuga nimbasabye imbabazi ahubwo najya no kwicururiza n'intoryi ibi bintu nkabivamo kamarade numwe wo kuri 5 to 5 ariko kamarade nanjye nagiye muhereza inama nyinshi cyane mugenda mugana kamarade rimwe na rimwe ugerageza ukoresha ubwenge none nza gusanga ntabwo agira ndavuga ni burya ndimba wararebye sana nta bwenge agira uretse gato twahereye warning twese hamwe aba YouTuber icyo bita umuburo ribu yatanze ari Dr. Murangira uvuze sibyo aravuga ati nyamara abantu bo muri sport abantu bo muri showbiz nimukomeze gukoresha izo mvugo mukoresha
zo kwinjira mu miryango y'abantu imvugo zihembera inzangano yego kwibasira abantu byo bintu mu bigendere kure mu gitondo abahungu bariteruraga bakiterekagira ngo nabyumvise avuga ati ngiyewe nahise mbona mbona ngo umuvugizi gahita nyandikira amwira ati wowe nta kibazo nako byibuka cyo kigano n'umwagikoranye twaragikoranye urakoze cyane none se umuvugizi cyo umuntu abagira ubwenge yamushubije yamushubije yaramubwiye yamugira inama arayumva adamwandikira mushimira ati rwose sinzongera yaje kubicikaho se natabicikaho nakazi urakoze cyane ariko mpora mugira inama nta nubwo ngira inama wenyine kandi reka nkubwire mbere yuko ibi bintu ribi byinjiramo bigeza hanga kasukura byuka ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye ngiye ibi bintu nari nabyinjiyemo nabwi ntangiye kubwira aba YouTube ndetse wakoze bitu bakangura mbaga ndetse bamwe batangiye kuntuka wagenda urashaje ngo wowe ngo nta nibyo uzi nta nibyo nga mushuti wawe kadasohoka bita jihadi nta minsi ibiri iciyeho a breaking the news aharabika umwana w'umukobwa bita Muheto Divine abesha ko Muheto Divine yagiye gufungwa kubera ko bamufashe none mu modoka yasinze atwaye ndimbati ko jihadi ari mushuti wawe wamubwiye akarekera oya jihadi ngira ngo ntabwo ari ubwa mbere mbivuze ntabwo ari ubwa mbere mbivuze muhungu wanjye gerageza kumva amajambo ya benshi nkeka ko ntabwo ari twe tubivuga gusa hari n'abamwegera nkabwira bati hari awarengereye hari wenda n'abamusanga hari n'abamuhamagara yewe nawo ninga ashobora kuba nawe ari mu mwandiko yarayihawe rero reka wikikururira ibibazo kubera icyo wakikurura ibibazo bireba kuba turimo kumuvuga none aha ntabwo ari ukumwanga yego yewe nta nubwo turimo kuvuga ngo ntabwo turi kwibutsa ribu kuko ribu irabirebira byumva cyane ariko ntidushaka ahubwo ko njye sinifuza ko ahura niyo na ribu yego ishyire mu mwanya kuvuga cyane siko kumenyekana yego ndimvuga cyane no kuvuga ibidakwiriye siko kurebwa yego ndimba ishyira umwanya wa Muheto Divine umwana w'umukobwa warumaze iminsi afunguwe urikumva agasubikirwa n'igihano ndagira ngo wowe none wishyire mu mwanya we nta n'ibyumweru birashira umuntu akabyuka mu gitondo akongera akagarura mu mwandiko akavuga ko wongeye ukazirana nanone ryakosa mbo birababaje birababaje ku muntu wari we wese ubundi birakwiriye ni na mpamvu ubugenzacyaha urwego rw'ubugenzacyaha ribo burimo butugira inama no kugira ngo tutagira umuntu ubwo tudakomeretsanya nk'uko urimo kubivuga mukanya ntureba kurimo kuvuga cyane ushaka gusobanura icyo kibazo muri comment harazama abavuga ko uri mukirishamo jihadi ibaraza mu byukuri ariko suku ndamushyirishamo se hari amazi yamvomeraga oya urumva nyine ukuntu urimo kubishimangira ubivuga utsindagira ubivuga ni uburyo bwo kugira ngo ubyumvikanishe ko hariho ariko ntabwo ari icyo yego icyo ni kirorere ahubwo umuhungu wacu umuhungu wanjye inshuti yanjye ninyumve nikumve niyumve n'abandi ejo hatazaba hari abandi batubaza bati biriya bintu mwarabivugaga tukagira ngo biroroshye ariko ntabwo byoroshye ijisho ryari buririmo rireye umuntu wese urimo gushaka kwinjira mugenzi ari nayo mpamvu kere kunyinjira iki none namenye uburenganzira bwanjye nyinjirira sha nyinjirira ngende kujya kukimirura nkaharyama nkarira nkavuga ni muze ibintu mwa mwavuze biri ku mihanda ndimba abantu benshi cyane mugiye gukorana ikiganiro cyari cyane nka bano bana bari kuri YouTube bitewe n'ukuntu wenda ubwenge bwabo ntazi ukuntu bumeze ko Dr. Murangira yavuze ko hari benshi bakora ibiganiro badafite ubumenyi na buke ubumenyi nyine butandukanye buriya n'ubwenge ubumenyi nawe hari ukuntu hari ubumenyi hari n'ubwenge hari n'ubwenge ni ibintu bibiri bitandukanye niyo mpamvu bitanikiranwa erega buriya no mu ishuri buriya tujya kwigamo
ubumenyi uko n'ubumenyi duhabwa n'abandi yego numbo uzakagutsindagiramo ibyo we afite, afite bikakunganira n'ubwaza kuri bwa bwenge so abantu benshi cyane rero bakunze kugutinya bakabura ibintu bakubaza cyangwa se ibintu mwaganiraho mu kiganiro mu gihe bamuhaye umwanya ngo muganire bagakomeza kugenda bakubaza ngo ese ngo muri gereza bongera bagaruka nyine ku byagereza bongera bagaruka kuri Freedom wowe niki ubitekerezaho cyangwa se niki wavugaho ku bantu batinya kuba bakubaza ibindi bintu byuza usanzwe ndetse na progression yawe cyangwa se gutera imbere kwawe bagahongera kubaza ku byagereza na Freedom nuko iyo mbajije ubusa ngusubiza nkubajije ubusa ni nkuwe munyamakuru wo kubajije ubusa ukumva kubajije ubusa nawe ubajije ubusa mbajije ubusa nese nawe ubajije ubusa ukubajije ibyuzi kandi ukabaza ibyo ubona uravuga ngo bano bana baje muri showbiz ejo bundi hari abatinya kukubaza ugasanga hari ibibazo bakakubajije ariko batinya kukubaza yego ni nkande wenda wundi wabarakwajije ni ugira benshi muri ba bahungu bawe bamwunza n'imbere nibo uzava muri bupasava ryari njya he ujya kwikorana kwikorera ibyawe ntabwo nakikorera ibyanjye nkaguma no muri papasava ese kuki abantu bumva ko gutandukana ari byo ari bwo abantu bakugira oya ahubwo hari abantu babona ko nyine ugenda ukadindira kubera iki abantu bumva ko ariko ubundi kuki abantu bababazwa n'ibyo twahise kuki umuntu ababazwa kuki mubabazwa n'ibyo twahisemo ni gute umuntu ababazwa n'ibyo umuntu yahisemo birababaza yewe ugasanga urari udasinziriye kubera ko ubundi umuntu yahisemo ubuzima bwe kubera ko nahisemo kuba muri papa sava erega rero n'abandi inama wagiye ugakora ibyawe rwose kubona muri papa sava ari wowe rwose wakoze ibyo kubera iki ese n'udutandukanye urunguka ni iyihe nyungu twebwe twahisemo kuba tubana yego muri iki gihe hanyuma nitujya no gutandukana ntabwo we tuzakugisha inama tuzatandukana ku bw'impamvu imwe cyangwa indi dushobora no gukora twese ubu se ntidukora ubu ntabwo turi imbere ya kamera yanjye kubera iki se twakora bimwe ubu ngubu ejo ngiye tugakora ibiganiro na papa Sava tukicara kuri kamera tugakora ibiganiro twaduti ibiganiro natwe noneho gukina tugakina ibintu tugahuriza hamwe kubera iki abantu bumva dutandukanye nkajya gukora ibyanjye nitwinjira mu buzima be kwivanga mu byanjye turi ibyo twahisemo nibyo dufite yego Bimba uheruka kurya akantu hanze ryari cyangwa wabicitseho shauri ikicucu gutse ikicucu ndagututse nyine gute ukuntu ikicucu ngo utarakubitirwa mu kiriziya agira ngo sinze umwizi no kuvuga ngo ubwo umuco wawucitse wa burundu umva iki kibazo ntuzongere no kukitekereza kukimbaza ari umugabo mukora umwuga umwe bita bariteza oya bariteza bita bariteza niyo mpamvu nagira ngo mbande nsasire mbande mbisasire nkeka ko bariteza